Shoze shoze, ibihogo n'amagaju n'abashumba bazishoke. Umva naramutse nshohoza kandi niriwe nshoza, maze amajwi arakorana imihogo irasarara. Nge ndashoza nshohoza, ndashoza inka y'imparabanyi, nagabiwe na Munana ubwo twari ku Munini ku muremure wa Ngoma. Nge ndashoza izashokeye ku mwaro wa Muhazi, zikukiri murambi w'inyambo n'urwa Magana. Nanjye rero data yarantoje, nanjye ndi intyoza sindi igifura, nanjye ndi rukara rw'igikundiro rudatsimbuka, ndi isobe ndi umuhungu ruboneza aheri ibigembe, ndi intore y'intarasi sindi ntoragura amayugi, ndi narusizanira guseruka mu gitaramo cy'imihigo, ndi intore yatojwe ndi wasaritswe n'inganzo, ndi umusaza useruka bagaseka, ndi umusizi usiga adasebanya aho yaje gusabwa umugeni, ndi umutahira udatinya kuvuga amazina y'izacu mu ruhame, ndi umujuru sindi umujiji, ndi akabuto katabora, nahoze nitwa Yakobo none n'ubungubu nitwa Isiraheli. Bavandimwe tuvuga rumwe tutavushanye, ubwo mwumva mbuze kurema na donko, ntimumbebe n'uruvangitirane rw'indimi zo muri viziyo, kandi nta ngoma itagira ubu mwoka byaramwe. Reka nganangire ntubukwe bwubahwe na bose, niko Imana yabivuze, Imana n'umwana n'umwuka wera muze mushyingira aba bageni nk'uko mwashyingiye Adamu na Eva. Emmanuel Imana hamwe natwe ngo niyobore ubu bukwe, maze babire umukwe mukuru, bakore ibyo wakoze i Kana y'i Galilaya, igihe uhindura amazi divayi. Dore yaje mwiza wizihiye ibirori, warezwe neza mwese, muramureba usa n'igisabo cy'intumbi, usa n'icyatsi kiri ku ruhimbi, n'ukwezi kwaka inzoro nzo bidahanda, usa na Esiteri amaze gushimwa. Umwami hasi wari usa mwiteguye. Urugo rwiza nka bagiye kurushinga, muzarwubake ku rutare, mujye mushinjagirana isheja, mujye gushengerera iy'abahanze, none kandi kabe n'abahuje. Mbega byiza, tubipfurije umugisha, muzagurize amahanga mwe kuyaguza, Imana ibarinde amajya n'amaza, muzaba umutwe ntimuzaba umurizo. Ayaye ngwe bigwije bigwishisha ishashagirana, inka y'urwakana kanaruka bakaba ku butaka. Irasa niyo muzagakeri zashimishije zashimishije, rukaba urudakangwa n'abagenda n'inkuba mu mihina zigenera umushahara. Waramutse rutate yibarutse rutebeza, mbuga inkuko idatererana umushumba yagishishije. Ni nziza ni nziza yiziga ku maso y'amasonga maremare, yewe kana karamanyama na kandi karamaguru, mu nkundire mbitumire, murambwirire ndanda wa ndandari wa ndeba unyurwe ya ndinda bahize. Mutamaze amazi yatembye ageze kuri umunsi uciye ikibi, imfura ziciye akabogi, none nanjye ngiye kuganira. Yewe kana karagiye ibitare n'imisengo, urigire hino wakira amagana, nzanye amagaju usize amagambo, dore ko arahandiki bakunda kurata. Ayibamba ibambe ibambe we, umbe byombo mbinyama mbe ruganira we, nzihegera nzigira ruguririya ruguririya kwa mama na masenge. Iyo matavu n'imitozi wabo w'abashumba baragira rikarenga, maze njye kwirebera kwirebera kibibi cyanziga inka y'imanzi imara agahinda. Nirebere nafata agatango nagabiwe na tabaro, twataramye igitondo kimaze gutangaza. Ayibamba ibambe, dufite inka izijya imbere mu mashoka, tukagira n'indi zijya imbere mu mataha wangiriwe. Taha neza nshongora ishoka, nubwira n'abahinzi bagashoka ibishanga, kandi ni mu gihe ni mu gihe. Ubuhinzi ni umukenyero, ubworozi bukaba umwitero, u Rwanda rukaberwa we. Cya gihuru we, cya gihuru cy'umumena amabuye cyarahiye, kiramera mu gitondo nanjye ndaragira. Ngwino nyana we, ngwino nyana zimiye mu ruhongoro, abashumba bakazibwirwa n'umwumano. Dara ziravunja ziravunja, umukenye zikavumbura inkwavu, zirakubita imifuho, nanjye ngakubita ibizinzo, zigasanura ngaseka nk'izihirwa. Izi zanya kubyara bakuze, bakazikukira bakazikama kandi bakazishokera. Maze nanjye ngakenyera igikoyi, ngakora ku nkoni yanjye nkazigendera we. Izacuwe zirimo rwiyemeza mihigo ihamije iminega, rutimirwa kwibuga zashotse ndabukiye. Imuka ifite icebe rinini kandi rirerire, ikaba itanatumbye umukamo, kirazira kikaziraziririzwa. Iyi niyo yanze gukamwa n'abatazi gukama, bakayikama donyidonya amata akabatemba ku ntoki. Itigeza akamwana bazi kuburuganya, ifuro rigaseseka bakamisha bagaseka. Imitavu itambagira uruhongoro, imikanga rikutse ku mariba, za nyina zibyagiye mu nama, imisomyo y'ibisabo igasabagirana mu nzu. Incuke zose bazikwiza injome, izacu.
cyuzi rimi yagiranye n'umugabo Musa ni nyira y'amasezerano iti nzakurinda ubworo nawura ndindike na nyamunagore icyanda kigiye kuzaza zirimo sine yataye amase mu masinde abasirimu batazi guhinga barayiseka yarabajubije ati umunsi bazahasanza bazabiba amasaka na soya hazava umusaruro nyirayaberwe n'ikote na karuvati ikote ye kuri banki yuzura amafaranga bimukeshereza uburanga yeee maze rero uyu munani waje hano ubumana uzakunga amashyo amashyo agashyira amagana mu rugo rwacu nubwo tutari dusanzwe turi abarozi turi abatunzi nimumpera amashyi maze n'ababyeyi bavuze impundu nijya mutahira wakiriza inka zajya hano muntega amatwi n'izimize n'izihirwe n'izibukire mbuga amazina yazo n'igaju ya gaju n'ibihogo biya bihogo n'inka ya nkoronko n'ubukombe bw'idakorerwa veterineri yarazishimye nta muzu zirangwaho n'abazirebye bavuze bati dore inka nziza kuva twabaho reka bishimwe rishimishije mu babyeyi n'imiryango bibarutse uyu mwari n'izi hoho muhora akeyera urabarugwa ijuru yanjye gaseke gasenze amasaro n'amasimbu ugiye gusiga se na nyina agasanga umusore w'imanza akamuterekera amata maze bakazabana akaramata ayo ibamba yombirwemo ndacyuyahurwemo ko agiye ubukombe bw'idakorerwa ataha neza gitare gitebeje umukondo muremure urunyakugura inka kandi urunyakugura intangura hariho umugabo nyir'ingango rugura afite akaboko batajyanye kwa muganga afite n'uruhara mu ruhanga rurerure uzamubwira uti yanka mu murwa wahatikaga ibibongera kina n'ibibondo mu mabanga y'igitegera ruhogo rwa mbanza bugabo yenda birose biranyobera mbajije ababizi barandahira rutayega yagize rushira igwi ngwino nyagiye nyagiye umugabo kumugaragara inyanga mugambi ikazamugaragaza ngwino mugeni wa rwasha kwa mugabo nkuririmbe umusore wazinyo azirana bwacyo mu mwuka yasirimbiri yamuhanze nta ruha kandi koko ni mu gihe kuko niwacu mu ijuru zirakamwa barahubaho bahiteretse uruhimbi bahimbaza bahimbawe iteka ryose izi nka zajya ni inkuku n'inkora bikino n'inka zo mu barokore ndavuga bavutse ubwa kabiri barakizwa barakiranuka basabana n'umwami Yesu basingira umusaraba nibatemerwa ku mbuga zashotse kuri nyabyunyu nibatazwa mu nama z'ibyukurutsuru yanjye n'izabira zugikanya n'izabashumba n'abishongozi bakubita amaso iminwa igashyugumbwa bagashishikazwa no kuzivuga ibigwizo mbibi zikitahira mu biraro si ibirarashyamba zikabinyamamare z'imisengo zasengewe izi nka zajya ahangaha nano ni inkuku n'inkora bikino zirasa n'izo muzo yakobo yakuye kwa rabani padanaramu aya magambo mvuga simpuha zikamenya na z'inyamamare zisa n'izaburahamu yari atuye mu gihugu cy'i kanani kandi ibimasa zikomoka bigasa n'ibimasa 22 bya elisa atarasanga eliya n'amapfizi ya y'ubuyubusa amaze gusubizwa n'indobanuro za salomo mwene dawidi umwami w'abisiraheli na ya mashyo ya isaka yari atuye mu gihugu cy'abafilisitiya na za nka 12 z'abavukiye mu bunyage bari kumwe na izira ku kagezi kitwa hava na rya riza ryiza ry'inkuru iteka yabwiye aburahamu ati ntambiraho igitambo na za mbyeyi ebyiri zahise isanduku y'isezerano nubwo abafilisitiya bari bayigaruriye abisiraheli iyo ajanjaguye dagoni yica ibiganza yica ibirenge bateza ibishyute baratitira cyane bati isanduka nitahe mbere zasesekaye mu marembo mbona ba kameramene bazitunze kamera videwo na ayipadi zisesekaye ikambere abasenga basohoka bazinduka bazisanganira tuzura umwuka wera bavuga indimi batukara amashaka tubi tutayasamo n'igombe sawa sawa gisake sana izi ngombe ni nzuri kabisa abanyarufaransa bararupapa ari kumwabwira mugenzi bati vutu sevenevuwari sete burebashonode diyesete dote gisitorodine jenepa viyo rwanda meme dara peyide garaki umwongereza azabira na mwe n'ibyishimo niko kubwira mugenzi bati mayi furende dise kawu dawari biyute furamuteri yu no komenti maze muganda nawe zibonye araseka arasanyuka ati banange mbagambi samazima intezo nungi nyo twashemererwe munonga tuzasekayemo hano mu nama baca bugufi barazicana ariko abandi bazagaza nubwo zitagira umwaka ngo ababyeyi babyumve impundu zivuga urwunge n'amakorasi menshi cyane abagabo barivuga barivovota baririmba amahamba abengeze bateka amaboko bashimira uwiteka mu bihimbano by'umwuka na zaburi bagira bati shimwa mwami wowe warinze uyu mukwe n'uyu mukobwa none kuri uyu munsi bakaba batweretse ibirori natwe turanezerewe umusore mwiza ibintu n'amatungo bihabwa n'ababyeyi ariko umugeni mwiza umuhabwa n'uwiteka kaba gato kaba kanini muzasenge mugasaranganye mwikura umugayo mu nda ngayo nguko nisanaganiraga n'urusengero ntirugaragara hananiye abanyamahanga ni rwasi butari umuhungu wa gitara umutima wanjye muhuraza kumurema ni ntyoza ya gitare ndi watatiye gitare iri giterane cy'abatarata gitare sinzagitaramamo ni niwe gitare azatera iteka maze bakantangarira maze data wambyaye munyakiriri inkuyo igizwe n'imirebeni imiruzi n'inyarumoni ndavuga twa tuntu yakobo yajya agashyira ku kibumbiro maze izi tuzitubuka vuba cyo kubikoresha urarizi kuko nzi yuko ari zawe mpaka bwa kane ko kwezi kuko ari zawe mu rugo ari zawe mu rugo zikaba izange mu rwuru ni umukozi w'imivugo ngo wavutse ubwa kabiri ngatangira ngira nti Yesu ntwara n'izisumba rudahezwa mu mihigo zina ryizihiye gusengwa umusore wamumenye azirana no gusama arasoma inkumi naho inkumi yamumenye niteshwa umurongo n'ibyo bita ibigezweho ngo yenyegeze mu nyigisho za baramu wari umuhanuzi ahinduka umuhemu umuhengeri bikuzura mugundira aragundira umusirimu wamumenye ntasigasira adade gusinzira mu rusengero no guseka abo badasa naho inyita yamumenye no kuvuga icyongereza n'igifaransa ngo abisoze hagasuzuguro aca bugufi agasesenga arasenga agasesengura iryo jambo ririmo rigari kabiri kane ngo dore kwicisha bugufi no kubaho uwiteka ingorano zabyo n'ubukire icyubahiro n'ubugingo maze inshuti ya data
niba mu ya mungu nta muntu numwe bigeze akugera imbere uretse jyewe na data kuko mu migani 18:16 avuga ngo itoroshye umuntu wese inzira ariko amugeza imbere y'abakomeye nanjye nabashaka kugera imbere kubera umuhogo wanjye hamwe n'inkoni yanjye unyemere rero mbutumyeho umware mu ruhango mwesha umugisha arambwiye ngo muri uru rwa harimo abandi bakobwa nugaruka azaguha undi maze rero ndatangaye ndasubika nawe ukora nzasubira abandi gusa usigaye gusa utuntu bambaye tudasa ngiye kuducisha munsi y'amazuru duseseka imbere y'ishati ndareba mwankunze ntiyagira unsaba icyo nabasha kubaha ni nimero za telefone na imeri kuri Facebook. Urakoze Imana yagiriye ayo mashyi yose.